uhawikaza no kuri Vinke Empire ndetse no kuri filme yacu ibanga. So guys, iyi foto muri kubona rero ni y'abantu batatu. Papa Kiramani, Kiramani ndetse na Niyori. Ese wowe iyo utekereje Niyori naza guhura na Kiramani bakamenya ko bavukana, urabona bizagenda bite? Ese murabona Papa Kiramani we ibibazo azasubiza Kiramani azabikurahe? So guys, rero nimba uri umunyamuryango wa Miss Nyambo ndetse akari ubwo bwa mbere wajya hano kuri Vinke Empire, kora subscribe kugira ngo nawe ube wabashe kuba umunyamuryango wuzuye, ndetse ujye ubona na behind the scenes zose zibanga, ndetse buri mpinduka zose zigiye kuba kuri filmu yacu ibanga uzu zibonera igihe. So guys, murabona ko ibibazo muri filime yacu ibanga bikomeje kwiyongera. Papa Kiramani akomeje guta umutwe, kandi turabizi ko no mu cyaro kwa Jojo naho bikomeje kugorana, kandi turabizi ko no mu mujyi kwa Rufe ndetse na Ani ibibazo nabyo by'urukundo rwa Rufe akomeje kunda Ani bikomeje nabyo kwiyongera. So guys, rero iyo ubonye iyi no filime yacu ukabona ibintu byose biri kuzamo, utekereza iki? Ese wowe iyo ubonye Ive arimo kugambanira Niyori ndetse ukabona ko Nyambo na Niyori ukuntu bakundana ubona bidashimishije, ese wowe iyo urebye filime Papa Kiramani wamugiriye inama? Ese Ive we wamugiriye inama? Ese Rufe we wamugiriye inama? So guys, rero ibitekerezo ni byawe. Kugira ngo nawe ibe wabasha kuryoherwa na filime yacibanga, nuko waratanze igitekerezo cyawe cyo kuba wahindura filime yacibanga, ndetse igitekerezo cyawe gishobora no kuba cyahindura ibintu byinshi kuri filime yacibanga. Usabwa kugira ngo ube waratanze igitekerezo cyawe hano kuri Vinke Empire, kandi iyo utanze igitekerezo cyawe kigeri ukuru. So guys, rero murabizi ko filime yacibanga ikomeje gufata indi ntera, kandi murabizi ko ahantu tugeze ari ahantu utaba wifuza kuba wayicikwa. Kandi nawe niba ari bwo bwa mbere wabugeze hano kuri Vinke Empire, murabizi ko iyi niyo channel yonyine uboneraho behind the scenes zose zibanga, ndetse niyo channel yonyine ushobora kubonaho impinduka zose zigiye kuba kuri filime yacu ibanga, ndetse cyangwa se harimo ibintu bigiye kwiyongera muri filime yacu ibanga. Usabwa kuba warakoze subscribe hano kuri Vinke Empire kugira ngo ube wabibona hakiri kare. So guys, rero ndabakunda cyane, kandi turabizi ko namwe mudukunda, niyo mpamvu tuba twakoreye filime yacu ibanga, ndetse filime ibanyura umutima. So guys, murabona ino foto hari ikintu kigiye guhinduka muri filime yacu ibanga, kandi byanga byakunda sibiri kure, biri hafi. Kuko niba ukurikirana filime yacu ibanga, ndagusaba kugira ngo ube maso, hari ikintu kigiye guhinduka muri filime yacu ibanga. Kiramani Niyori, Papa Kiramani, ibi bintu muri kubibona ute? Ese ibaze nk'aba batatu bahuye habiki? Ese niba ukunda filime yacu ibanga, urifuza ko bazahura nko muri episode ya kangahe? So guys, ibitekerezo ni byawe, kandi iyo utanze igitekerezo cyawe kirumvikanwa, kandi turabakunda. Niyo mpamvu tuba turi hano ngo tubagezeho behind the scenes zose zibanga, ndetse n'ibikorwa byose bivuga kuri filime yacu ibanga. Kandi niba uri umunyamuryango wa Miss Nyambo, ndetse ukaba uri umunyamuryango wa filime yacu ibanga, ubwo gutya ubaye umunyamuryango wa Vinke Empire, kandi utarakora subscribe, kora subscribe ndetse unasharinga no kuri bagenzi bawe bose waba ufite, kugira ngo nabo babe babashe kubona ubutumwa bwiza bwa muri filime yacu ibanga. Kandi murabizi ko tubakunda, niyo mpamvu tuba turi hano ngo tubagezeho ibikorwa byose by'ibanga. So guys, rero murabizi ko episode yo ni ya yindi ni ya 83 ya filime yacu ibanga, kandi niba utarareba episode ya 82 cyangwa se wayibonye, ese episode ya 82 wabonye miki? Ese hari ikintu wabonyemo kikagushimisha? Ese episode ya 82 hari akantu waba wabonyemo ukabona atari keza, cyangwa se episode ya 82 yose yakubonereye? So guys, rero niba episode ya 82 hari akantu ko wabonyemo nikagushimishe, igitekerezo ni cyawe kugira ngo tube twaguhindurira muri episode ya 83 tube twazanamo ikintu kigushimisha. Murabizi ko ari mwe tuba turi gukorera, murabizi ko mwe mudahari narwe nitwongera gukora. So guys, nagutindiye amasahani ya yandi episode ya 83 ibageraho, kandi umuntu wakoze subscribe wese ndamushimira cyane, yarakoze cyane, ni umuntu w'intwari, kandi twongeye duhure ya masaha.